twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu mudukurikira umunsi ku munsi ku biganiro tubagezaho ibiganiro babigamije kubagezaho service nziza kandi akenshi mubonera ubuntu niko navuga ese muradukurikira umunsi ku munsi nimba udukurikira cyangwa se akari bwo bwa mbere ugiye kumva iki kiganiro ntugende utakanze subscribe ubundi ujye ubona ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi nivuga ngo nzashyira ikiganiro kizagira kiza kuri telefone yawe bidasabye ko ujya kugishaka handi so mumeze mute rero turi mu bihe by'ubukwe turi mu bihe by'ubukwe muri iyi minsi aho abantu birumvikana ko bari barazitiwe na za guma mu rugo zagiye zibaho zitandukanye bigatuma badategura ubukwe bwabo uko bikwiriye turi mu bihe by'ubukwe rero ibyo bihe by'ubukwe rero turimo nibyo nashatse kugira ngo mbabwire service company ya Swatas ishobora kubagenera mukabona service yoroshye service mu buryo bworoshye kandi mu byukuri wakabaye ikuvuna yakabaye ikuvuna ujya kugorwa no gushaka uko wabigenza ariko nakuboneye uburyo ushobora kungukirwa kandi mu buryo butakugoye iyo service rero ni iki ngiye kukubwira ukuntu ushobora kubona imodoka z'ubukwe uzakoresha mu bukwe bwawe ndetse ukabona na maison de passage ushobora kuzakoresha cyangwa se n'indi nzu wifuza kuba wabamo mu gihe umaze gukora ubukwe buriya iyo umuntu agiye gukora ubukwe abakeneye ahantu heza ho kuba birumvikana ko abantu bazagusura bakamenya ngo se umugeni twashyingiye asigaye aba hehe so baba bakwiriye kugusanga ahantu hasobanutse ahantu hasa neza ku buryo uba wumva udafite ipfunwe ryo kuba uba mu nzu runaka kuba udafite ipfunwe ryo kuvuga ngo se aba bantu nibasanga muri iyi nzu bizagenda gute to ibyo bintu rero ni ibintu ugomba kwitaho so rero company ya Swatas ifite ubwoko butandukanye bw'imodoka reka barizo duheraho imodoka yose wakifuza gukoresha mu bukwe ese urashaka TXL ese urashaka VWT urashaka amadecapotable meza cyane urashaka se amakwasiteri azagutwarira ababyeyi n'imiryango ese urashaka donc urashaka ubuhe bwoko bw'imodoka nta handi ni kuri Swatas wowe uhamagara 0780724513 ubundi bakahita baguha imodoka wifuza aho ngaho rero nanone kuko nakubwiye nyuma ko guhubwo bwose wifuza bw'imodoka ndetse bakaziguha ku giciro gito kurusha uko wazisanga ahandi batanga kandi n'inzu ushobora kubona inzu nziza yo kubamo maison de passage ukaba ushobora kubona inzu nziza rwose mu buryo bukoroheye no kuvuga kwakunda umaze gukora ubukwe ugahita ukaba ufite inzu nziza uzaba mu nziza ibyumba bingahe na salo amakaro meza amadushe na matoilette ifite parking nziza idahenze iri muri karitsiye wifuza ahandi rero waza guhamagara 0780724513 ubundi numara kubahamagara barakubwira urababwira uti nkeneye imodoka ariko usibye no kuba nkeneye imodoka nkeneye n'inzu nzashyiramo umugeni cyangwa se nkeneye inzu nzabamo nyuma y'ubu bukwe mumfashe so baragufasha kandi ku giciro gito ku buryo utirirwa ujya kubusere urumva umuntu aba afite ibintu byinshi agomba gutekereza mu bukwe menya ngo isale menya ngo ibiki ibyo byose imyenda ibyo kurya abantu bazarya imyambaro bazambara aho baza so hari ibintu dukwiriye tugufasha kandi bikakorohereza ubukwe bwawe bikakorohereza mu bukwe ku buryo uba udafite stress nanye ibintu byose tukabigufasha kandi ku giciro gito so imodoka rero ubwoko bwose wifuza zirahari kandi ku giciro gito ikindi ukeneye akamezo de passage wazinyuriramo wazakorera mu bukwe bwawe wazamaramo igihe runaka nubwo wanayigumiramo nta kibazo byose biremewe so rero uduhamagare kuri 0780724513 ubundi tukuremere turakuremera so mugumane natwe rero nimba utarakora subscribe aka niko kanya keza kora subscribe ubundi ukajya ubona ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi turabakunda salam shalom.